hejuru ku wa gatanu no ku wa gatandatu hano mu nkengero z'umujyi wa Washington DC hazabera iteraniro ryitwa Rwanda Day. Ni iteraniro riteganyijwe kuba buri mwaka rihuza abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda n'abaterankunga baturutse hirya no hino ku isi. Biteganijwe ko Perezida Paul Kagame azageza ijambo ku baje muri Rwanda Day ku wa gatandatu ku mugoroba. Mugenzi wacu Veniste Nshimiyimana yavuganye na Eric Mazimpaka ushinzwe urubyiruko n'umuco muri diaspora nyarwanda ya hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yatangiye amubaza uruhare rw'urubyiruko. Iyi Rwanda Day twebwe nk'urubyiruko twagiye tuyibwirwa kenshi ko yatangiye uyu mwaka, rero natwe nk'uko tutahwemye kujya tuyigiramo uruhare tuyitabira, n'ubu nabwo twifuje kuyitabira nk'urubyiruko. Umusanzu wacu rero nta wundi ni ukugira ngo tugende duhure na bene wacu, urungano rwacu bari hirya no hino bazaba bitabiriye, dusabane, tuganire, bamenye ko tubayeho, natwe tumenye uko babayeho. Muri uyu mushyikirano wa Rwanda Day muzabona umwanya wo kubaza ibibazo Perezida wa Repubulika Paul Kagame, mu rubyiruko rwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibibazo mwifuza kuzamubaza ni ibihe? Ntabwo dufite ibibazo byihariye twavuga ngo twateguye ngo tuzabaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ahubwo tubona uyu ari umwanya mwiza tubwirwa u Rwanda cyangwa se dusoma ibigendanye n'u Rwanda tubikuye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ubu rero nk'urubyiruko ubu niwo mwanya wo kugira ngo tugende twimara amatsiko, turebe ko koko ibyo dusoma, ibyo twumva koko ko ari byo, kuko twamenyeshejwe ko hazaba hari amaserivisi atandukanye azaba yahageze. Hakunze kuvugwa ikibazo cy'urubyiruko rufata ibiyobyabwenge mu Rwanda kimwe no hanze no muri Amerika by'umwihariko. Mufite ingamba zihe zo gukumira iyo myitwarire yangiza urubyiruko? Nibyo koko, iki ni ikibazo sibyo n'u Rwanda gusa, iki ni ikibazo cyugarije isi kandi tubona giteye ikibazo. Iyo urebye neza ubona mu minsi iri imbere urubyiruko nirukomeza kubigenderamo, isi izabura abantu, isi izabura abayobozi. Twebwe rero nk'urubyiruko dutuye mu gihugu cy'Amerika, icyo dukora ni ukugerageza guhura kenshi gashoboka tukabiganiraho, kuko umuti wa mbere wo kugira ngo iki kibazo kiranduke neza muri twebwe nk'urubyiruko ni uko tugomba kubanza tukabiganiraho. Hari ingamba nyinshi isi yagiye ishyira ku ahagaragara zigendanye no kugira ngo habeho kurwanya ibiyobyabwenge. Izo ngamba rero iyo duhuye nizo tuba tuganiraho, ziba zashyizweho n'ibihugu mpuzamahanga byishyize hamwe, n'imiryango mpuzamahanga yishyize hamwe. Ibyo nibyo tuganiraho, twamara kubiganiraho tukareba uburyo natwe twabishyira mu ngiro kugira ngo tubashe guhashya burundu ibiyobyabwenge. Iyo rero tuvuga kubihashya, ni ukuvuga ngo hari byinshi dutekereza kuba twakora kugira ngo dute umwanya muri ibyo biyobyabwenge, ahubwo tuwute mu bindi nko mu bigendanye n'imikino, imikino urubyiruko dukunda imikino, dukunda imyidagaduro. Uwo mwanya rero twumva twajya tuwukoresha mu myidagaduro cyangwa se imikino kugira ngo ibiyobyabwenge turebe ko twacukubira nabyo. Ni ikibazo rero ariko tubona nitukomeza kukigiramo uruhare nkatwe nk'urubyiruko, kizahashywa kandi kikavaho burundu. Abantu bategereje muri uyu umushyikirano wa Rwanda Day n'ibihumbi n'ibihumbi kandi biganjemo urubyiruko, hateganijwe iki kugira ngo ruze kurushaho gusabana? Nkuko nari nabikubwiye, turashaka kugira ngo turebe dukurikije ibyo dusoma, ibyo tubona ku mbuga nkoranyambaga. Icyo ni icya mbere, turebe ko kuko ari byo muri serivisi zaba zageze hariya, turagira ngo tuzagende tuganire nabo, tubarebe, tugire natwe ibyo tuvuganaho. Icya kabiri nanone kigihari kizatuma turushaho gusabana neza, twabwiwe kenshi ko twateguriwe ibikorwa bitandukanye, harimo imyidagaduro, aho bazatuzanira abahanzi, aho batuzaniye abahanzi batandukanye. Abo bahanzi ni abahanzi dukunze, tuba tureba buryo n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga. Ubu rero tuzababona amaso ku maso, badutaramire, tunezerwe, dusabane n'abandi bagenzi bacu bazaba baturutse mu bice bitandukanye. Usibye n'ibyo, hariho n'umukino wateguwe, umukino wa volleyball ndetse n'umukino wa basketball, nawo
urahari uzahuza urubyiruko rwo muri Amerika ruturutse muri states zitandukanye ndetse na bamwe mu bazaba baturutse muri Canada. Ku buryo rero twebwe nk'urubyiruko turumva dufite ibyo tuzasabaniramo byinshi kandi bizaduhuza ku buryo turanezerewe. Eric Mazimpaka ushinzwe urubyiruko n'umuco mu Banyarwanda batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndagushimiye cyane kubw'aka kanyuhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane. Ambasade y'u Rwanda muri Washington DC iriteguye neza kwakira Abanyarwanda bose abazava muri Amerika ngaha, abazaturuka mu Rwanda, abaturuka Canada. Yewe batuka n'ibindi bice bya Europe turiteguye kubakira neza. Programme njyango yarasohotse murayizi, iratangira kwa gatanu, dutangira na icyo twise business forum, ihuriro ry'abacuruzi aho bagiye kuganira ku ibintu bitandukanye by'opportunities zari mu Rwanda, izindi n'ahangaha. Turahuza abacuruzi n'abashoramari kugira ngo bakoremo ikintu gifatika kijyanye n'ubushoramari mu gihugu cyacu, ariko no guhanahana amakuru kugira ngo Rwanda nagari umwanya w'ibirori gusa, ariko n'umwanya w'aho abantu bahura bakaganira bakoramo ikintu cyiza cya business, ikintu cy'ubucuruzi, guteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi. Twiteguye rero, ni umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri ni umunsi nyamukuru, umunsi wa Rwanda Day, aho Abanyarwanda basaga 4,500 twiteguye kubakira. Dufite ibiganiro nka bitatu uwo munsi. Umunsi wa gatandatu nyuma yaho ikiganiro nyamukuru cy'umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida Paul Kagame azagira ikiganiro n'Abanyarwanda baje ari benshi, akajya n'umwanya wo kugira ngo baganire, babaze ibibazo bafite, bajye inama. Mu by'ukuri nabwira yuko rwose twiteguye neza, imyiteguro kugeza uyu munsi ihagaze neza cyane. Murabizi ko Rwanda Day yari imaze hafi imyaka ine itaba, iheruka mbere ya Covid. Abanyarwanda rero banyotewe n'ijambo rya Perezida wa Repubulika, baramukumbuye cyane, baramaze igihe kinini cyane badahura ngo baganire, basabane. Uretse no guhura na nyakubahwa Perezida wa Repubulika gusa, ariko no guhura n'Abanyarwanda muri rusange kugira ngo bahure, basubize amaso inyuma, bagire ibiganiro byiza. Abanyarwanda rero bahangaha baranyotewe cyane, bakaba bifuza kugira umwanya nk'uyu nguyu nyine wo guhuramo, bakaganira, bakareba iterambere ry'igihugu aho rigeze, bakajya inama mu musanzu wabo wo kubaka igihugu. Mu magambo makeya navuga yuko n'umubare, iyo urebye umubare w'abantu bashaka kwitabira Rwanda Day, ni umubare munini cyane ukurikije na za Rwanda Day zabanjije mbere. So byerekana inyota Abanyarwanda bafite uyu munsi, inyota bafite kwakira umukuru w'igihugu cyacu. Bakaba bizeye ko bazagira ibiganiro byiza, bafite ibintu byinshi bafite ku mutima wabo, ariko icy'ingenzi ni ukumwereka urukundo, urukundo amufitiye, ariko n'urukundo bafitiye igihugu. Kuko iyo duhuye tungana wese turi Abanyarwanda, hari ibintu byinshi cyane tuganira, cyane cyane ibintu bigamije guteza imbere igihugu cyacu. So navuga yuko rwose bamufitiye inyota, kandi twitegereje kumwakira neza n'urwuzu. Tukivuga kandi kuri Rwanda Day, reka tugaruke ku cyegeranyo kigaruka kuri iki gikorwa. Ni umunsi uhuza Abanyarwanda baba mu mahanga, baturutse imihanda yose, bakagirana ibiganiro na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Biba ari ibihe bidasanzwe ku Banyarwanda baba bahuye n'umukuru w'igihugu, aherekejwe n'izindi nzego zaba iza Leta ndetse n'iz'abikorera, n'abandi baba bagiyeyo ngo bahure n'inshuti n'abavandimwe babo. Kuri iyi nshuro Rwanda Day izabera i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abasaga 13,000 bamaze kwiyandikisha, ndetse nibo bategerejwe muri Rwanda Day 2024 i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abikorera biteze kwibonamo abafatanyabikorwa bazatuma ishoramari ryabo ryaguka. Ni ku nshuro ya 11 Abanyarwanda bagiye kongera guhurira muri Rwanda Day, kuko iya mbere yabaye tariki 10 Kamena 2011 ibera mu mujyi wa Chicago muri Leta ya Illinois. Rwanda Day heruka yabereye i Bonn mu Budage mu 2019. Kuva icyo gihe niyongera kuba kubera ubukana bw'icyorezo cya COVID-19, ariko muri uyu mwaka igiye kugaruka. Kuri 2023 2024
i Washington DC. Muri Rwanda Day iheruka, Perezida Kagame yibukije Abanyarwanda ko ari inshingano zabo gukunda igihugu bakagitera ingabo mu bitugu mu rugamba rw'iterambere. Kuva ku nshuro yayo ya mbere, Rwanda Day yabereye Abanyarwanda babaga hanze y'igihugu umwanya mwiza wo kongera kumenya u Rwanda byisumbuyeho. Hari abavuye mu Rwanda mu bihe bitandukanye, abavukiye mu mahanga, bose bafite imitekerereze itandukanye ku gihugu, kuba bitabira Rwanda Day bakagira umwanya w'ibiganiro n'ababaturutse mu Rwanda bibafasha kongera kumenya igihugu cyabo. Ni ibiganiro bigira akamaro kanini kuko hari ibyo Leta ibivuga, ariko n'abaturage bakagira byinshi bunguka, bakumva ko igihugu kibakeneye, nabo bakagaragarizwa n'uburyo bakigiramo amahirwe aganisha ku iterambere. Impanuro za Perezida Kagame zagiye zituma bamwe mu Banyarwanda batekereza ku cyo bakorera igihugu cyabo. Hari ingero za bamwe bagiye batangiza ishoramari mu Rwanda, aho kuri ubu ibikorwa byabo byamaze gushinga imizi. Muri bo hari nk'uwatangije ikigo cy'ishuri cya Bright Future Academy, ikigo cy'imari cya Manzi Finance Limited, umushinga wa Gira Inzu n'ibindi. Urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB rwagaragaje ko ishoramari rishya ryakozwe mu 2022 ririmo irikomoka mu bihugu byabereye mu Rwanda Day. Ubudage nk'igihugu cyakiriye Rwanda Day ya 2019 cyaturutse ishoramari rya miliyoni 131 z'amadolari yashowe mu mishinga itanu. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika haturutse ishoramari rya miliyoni 127 z'amadolari ya Amerika ryashyizwe mu mishinga 28. Kanada yaturutsemo ishoramari rishya rifite agaciro ka